Ubundi rubanda mwemerera ko mubonye si ubonye. Ubundi amagambo yawe nyina. Urugore rwawe bararujanye, kiri ku nkubita. Ni njyewe rujanye cyangwa ni bararujanye none uri ku nkubita? Urashaka ko bakubita? Akabanzo, imbaraga z'ubuzima kabisa. Nakubwiye ngo nubwo wakomeza kubisoma, ukabisoma ngakuzi, ukomeza ugenda ushyira muri ako gafuka, urukumva neza. Wari uzi ko zibi biragenda birarangira? Aya manyarwa arengetse rwose. Ndi iwanjye, turahageze, iwanjye twahageze. Tuze tujye mu rukiko. Ntabwo ariko se tuvuye tutumvikanye afite agurasha. Nakubwiye ngo gahunda urayizi, urabizi, maze iminsi ngusaba ukanyima. Ariko uyu munsi wo rwose nagusengereye bihagije. Tugenda iwanjye, dore ko na madamu yagiye mu mujyi. Dore mfite ibiceri byo guhahira abantu. Abo bana Wansindishije. Abo bana barakura ibijumba. Tugenda uje kumasha. Noneho reka mwereke neza. Uyu munsi ikintu ngiye kugukorera, ngiye kugukoza hasi, gukoza hejuru, zose ndazinyuranyuranamo. Ako kantu. Umva, ngiye guca ku mugabo wawe. Injira mu nzu, injira mu nzu, ushaka gukora iki cyatumye ngitemera amahembe. Uriya mugabo wawe uri kugukorera, ngiye kuguhiga. Sha nanda akabati, ndabivuga kanabifotora. Sha do warahi gwanyonga, sha do. Kigiye kumwisasira. Ama nagogwagwa. Sha do nutahukana, sha hagena nje gufasha nibyo, sha do. Agiteye ku musozi wagira ngo ni urutare. Iyo ryari rivuyemo. Navutse ku munsi wa yes Diego. Bimeze gutyo. Neza. Ntabwo ari uko abatindi yuko mureba ahantu ibyo kurya ruri. Bimeze bite ariko? Navutse Mbona ku ukuntu ibisheke mukiro. cyane. Eh? Kuri kuneba igisheke cyane, bimeze bite? None si Ngaho mbwira. Eh? Ngaho mbwira. Kuko iminsi myinshi. Ukirebaho nyine. Iminsi myinshi. Myinshi cyane. Umugore wawe ra? Eh? Umugore wawe ari? Umugore? Ya, umugore? Umugore wanjye ari mu santere. Eh? Umugore wanjye ari mu santere. Ku isantere ya? Hmm? Ku isantere ya? Se tutangiye kumbaza byinshi. Ari ku isantere. Ariko anywaga inzoga? Hmm? Anywaga inzoga? Hmm? Umugore wawe anywaga inzoga? Iki? Ko bose barafashwe, ndi kukubaza, anywaga inzoga? Arazinywa cyane da. Kubera ko hariho n'igihe byose kunyura inzoga hano keza. Ego, naje gusangamo amavide abiri gusa da. Iyo njye nifitiye umugore, njye nicyo kintu Yakugereye umunsi wo ni mu kunywa. Abiri? Abiri. Nsanze ari gusepera icagwa. Hmm? Mbasanga ari kugiseperana nawe. Tuzi icyo gisaza nawe wakimenya cyamuke cyamunyase nka muntu umu. Inde? Umukere ko uzi ukuntu bari kugenda. Umva rero, ibyo bintu ntabwo mbikunda. Gihamya ufite ni iyi. Eh? Gihamya ufite ni iyi. Njye nakubesha nanabifotoye. Yafashe mu Umugore wabo bari bamurandase, bamwinjiza mu nzu. Mu nzu? Ariko byashoboka kubera ko mvuye kwituma hariya hepfo, buriya wasanga yinjiyemo nagiye kwituma. Mu nzu yande? Yawe Yawe? mu nzu, ahubwo reka nzi ndebe ko harimo. Icara. Mbese Icara. Nari yawe. Eh? Ni icyo gisaza. Ufite gihamya se? Uretse ubundi nkwereke amafoto nabafashe. Amafoto, nereka. Uyu si we mugore wawe? Reba niba utari no kureba neza nkoyo. Kariwe. Reba ndagama nyurye. Ubundi rubanda mwemerera ko mubonye, si ubonye? Ubundi ayo magambo yakorewe abanyamuhinga. Urugore rwawe bararujanye kiri ku nkubita, ni njyewe urujanye cyangwa bararujanye none uri ku nkubita? Urukumva ko bakunze. Windi kuza kukubwira urugore rwawe bari kurujana ukankubita, ije gukubita ubujana. Mbasi ndavuze ngo genda. Jennifer. Ntabwo uramembasi. Ndaguye mbasi njye nawe urukumva. Nanywahaye amakuru se? Hari akazi naguhaye? Umva. Wabaye umunyamakuru ryari? Eh? Wabaye umunyamakuru ryari? Ariko na Uyu mudugudu bakugize umunyamakuru. Oya, uretse nigende. Yego. Uretse nigende. Ndavuze. Nayo urwagwa se? Oya, kanje. Nyana y'imbwa y'umusaza ku muzinga wanjye. Abagabo bararya imbwa zikishyura wallahi. Ko ntabwo byumvikana. Ubundi nawe wamemukiye mani. Nawe mukiye uti? Waje kubimbwira iki byore? Bakamujya utabizi, ukazagira byumvira ku bandi, nanjye nari mbizi. Ubundi rero ikiro urabizi, tujye kureba umuyobozi. Tugende. Kubera yuko banze gukingura kubera ko banyumvishe. Barakumvishije, ntabwo ubonye si kamari. Wasohoka. Ukamwana. Wafungura umuyobozi ataraza. Iki gisaza mwa kiranamwica. Wafungura umuyobozi ataraza. Wafungura umuyobozi ataraza. Reka nze ujye kumubwira. Nikibireke sha, barakinyatiramo cyangwa jeyo sigara bidafunguye. Oya, tugende nibwo umuyobozi arabona ko biremereye. Tugende. Sha do muri kwa. Niwumva umugongo ibintu zanjye zitahera amanze nanike tuno tunyagwa, ubutaha nzanadukoresha, ntabwo nishobore tuno tumira tungahe ubwo kugenana ndabona amafaranga yo kutugura. Jesus is Lord. Sha umva ese turongera n'izomara niko mbwira anda hano uje koga sha. Muyobo ngwino rwose ugende urebe. Bafunguye. Buri gihe muzaja murabona ndi muntu. Wewe rero nari nabikubwiye. Niko madam, ndareba iki? Yuko igihamya nuko ahari. Reba uyu mugore, uyu naka sinamwita umugore, aka kagore. Uyu niwe mugore wawe? Dore baka Nakubwira. Twahuriye aha, dore nzira nyuma gafariyana. Muyobo. Biriya ni ibiki? Ayiga Diego ngo urapfusha uhagaritse we. Biriya ni ibiki? Biriya ni ibiki? Ariko Diego, biriya tureke twere kubyitaho. Ufite amahirwe yo ko wakoresheje ubwirinzi. Ntayamwanduje ngo ni ibiki n'ibiki? Oya, biriya tuba tubiretse, byo nubwire yamuriye ariko nubwirinzi. Ariko Umva. Ariko uyu mugore Ukuntu ari usananiranye. kwishona. Muya ubundi reka nze nkubwire. Ziba. Abo ni bande ni Umuretse atubwire, umuretse. Do reba nande kubabwira uyu munsi reba je. Uretse atubwire we. Urumva induru mwateje mu rugo iwanjye niho n'amahagarara. Iki Nta jambo ugifite. kibonaga muri karitsiye cyito. Nta jambo. Iwanjye. Uretse. Uyu nguyu se ko afite amahane. Birindi kumanza utubwire wowe. Umva. Oya, mutagwanga. Uretse. Amahane uri kuzuba wareza. Uyu mugore ni uwawe. Uzi ukuntu mu gitondo cyaje Manza utubwire wowe. Birindi kutubwire wowe abantu. Niba arimo gusuzuma. Oya, uretse nta byo gukubita umugore. Dore naba bari kumpamagara ni ibindi bibazo bari. Mana nagusabye ubuyobozi ariko ndarambiwe. Ahubwo umva ukuntu ibintu bimeze. Wowe wari ukuvanga iki? Muya umva nkubwire. Njyewe nta kuntu. Oya, icara. Uyu mugore mwiza nk'uyu nguyu. Nta umva nyine mureke mvuge. Mwiza mwiza. Yewe. Warananiranye maze kuza mu bintu byawe inshuro ya kangahe? Mbese muranyumva ntabwo muranyumva. Wowe komeza. Njye nta kuntu umugabo ubundi umugore ashaka umugabo kimurane ibibazo byose. Uriko njye nta kuntu umugabo azagera aragira muyobo inshuro zingahe? Uri kubara inshuro zingahe? Ebyiri. Ebyiri. Undi nawe akagira 12. Ewe gamani ushobora byose we. Nakumvisha imbaraga ufite ngo nutera Ubwo kabiri. ni wowe wabyihanganira. Uretse, uretse. Bwira. Diego, Wabyihanganira. urugo ndarukemura. Ari kuza yaje. Urugo ndarukemura. Akabanzo ntakuzi. Ntiwumva akabanzo. Imbaraga z'akabanzo. Bahugira mu gushaka amafaranga. Mumbwire muyobo. Uruduka buri gitondo. Urugo rwasenyutse kera. Nta kintu uzi. Mu gitondo Oya muyobo ni nta kintu urugo rwubakira amafaranga. niwe kugira ikibazo ngenda rumwe sinari kubakiye. Akabanzo ibanga ry'ubuzima. Kana uratera. Ariko mudugudu umva nkubwire ngaruke kuri uyu mugore. Uyu mugore nanjye ntabwo namurenganya. Aha Nanjye ari njyewe nakwigira. Niyo mpamvu byabaye bakaba batwitabaje. Ni ukuvuga ngo tuje kunga iki urugo. Kumva ku gahinda. Wa mugabo. Niyo mpamvu uyu mugabo agomba gukuraho isomo. Oya. Rwasenyutse kera. Uyu mugore nawe yakoze amakosa. Yaramanza akabimubwira. Ayahe makosa? Abyarazi. Uretse gato. Uretse gato. Ako muyobozi mbamubwira. Nawe Ntabwo aribwo bwa mbere. uhugiraga mu Ukubita gushaka tubiri. amafaranga umugana. Ukubita tubiri. Abayihugiraho. Wabyuka mu mafaranga. Ibiyede. Wiri uratera ibitaka. Amabuye wiri urikorera wananiwe. Ni tubiri. Akabanzo. Wenda begera mu bandi bagore. Ariko nawe wasanga bamubwiraga kikamera nka cya kindi. Nawe atansiyo. Nawe arakaze mwa. Cyane igihe kazimpa. Hasi reka nkubwire reba turiya tuntu nabonye hariya. Kandi tungana. Turiya twose uriya musaza yadukoresheje. Ariko mureke kunyombera ubwo nkamwe igihe mwasakurije muri gukemura iki. Ibintu hano byatobyereye. Namwe muri aha ngaha muri gusa. Niba murabivuga muceceke murahabwa ijambo. Umva umudugudu wose ntawe utaramenya ko ariko umugabo Niba Diego yasambanye. Niba barabimenya mureke tumaze dukemura ikibazo. Nawe utabivuga ko uriya mugore wa Diego yasambanye na cya gisaza cyo mu mudugudu. Mugenzi gake ariko. Mugenzi gake. Ngo muri gukemura ikibazo. None se muyobozi aho kabanzo nagakura kugira ngo nanjye basi wenda ariko siwumva utangiye kumenya ubwenge. Mama kugira ute? Muze. Mubwire. Iyo udakosowe cyangwa se iyo ukoze ikosa n'ukosorwe ntabwo umenye ko wakoresheje. Mubwire ibintu bya buriya ukeneye kubaka urugo rwawe. Ndashiramo shaka ndashiramo agakote agapantaro kanjye tugiye. Akabanzo. Imbaraga z'ubuzima kabisa.